Bruce Melody ikintu namukundiye no umusore ufite amatuza n'umusore wateruye ariko nyine numvaga ari umugabo wa mbere nabonaga ari icyuma. Bruce Melody twarahamaganaga akanahamagara ariko yarankatiye yanga kwitaba telefone kandi abana yuko ndi kumushaka. Ihangane wicare igihe ihangane. Nahisemo gukunda abasaza basi. Njyewe ikintu nifuza ku Mana, Imana izampa amafaranga niye neza ndongora abagore hano ku isi, iryo juru izarirekera rwose. Matera Rwanda fomu kubera ko ni matera nziza niyo nyara ku buryo ntago bigira hasi. Ijambo rya mbere nzi mu Gifaransa ni bonsoir. Ni bonsoir. Bisobanura ngo umwami Yesu araje. Inzara yarandiye shaka isengesho ntarasenga sanga yose narayasenga. Ngira Imana ngo Mana uranyimira ikibiryo kutarya uranziza. Iranyihorera. No kujya gushingira ngo umuntu ngo nashake ngo nibwo aba responsible. No, we have very many useless people bashafata ahubwo bakangiza umwanya abantu bagashakana n'abantu bakababera inyana zinga. Bibutsa abagore bafite abagabo badakijijwe ko kizira kuvuga ko umugabo we yatashye yasinze. Amutwara usinda, mutwara aranezerwa. Gusohoka nkamwita mujya muri douche mwoga amazi ashyushye nzogesho Abo naje kogira ijoro reka singiye kugwa muri douche da. Sadio Mane uri muri Afrika. Sadio Mane bikoze mu kwezi kwashize kwa kabiri. Sadio Mane abantu babwiye ko mushiki wanyu utamwemera. Muri uku kwezi hato witwa Muheto. Sadio Mane guhaye Muheto. Yitwa Nshuti Divine Muheto. Sadio Mane ndamugwaye. Sadio Mane nushakuza musokane mu gisimenti. Igitsina nicyo gukurikize bakimana ko ukicarire bizakomeza. Kimuzanyima kabiri ngubwire ngo uraryoshye. Mbimenye nte abakobwa b'Imana baba bagize baba babike. Ngaho ongera turi imbere kakora seka toka indirimbo yawe. Nomba no guhorera ande nomba amarera ande wambwa. Ese we ninde utagura indaya? Ninde? Ko nanjye nyigura bucece. Umuntu nakubwangura ikibwa. Icyo tuvuga ati amena. Undi ari ibintu muri isi nyine muri akagere muri gushimana ngo warangije kaminuza, shimira n'Imana ko nakazi ufite warayirangije. Nanjye ndi gushimira Imana ko nta cyongereza nzi. Mwari muzi yuko uyu muntu yibye induri kavuga Imana ho gutabara uwibwe itabara uwibye. Uwibwe yibwe ibintu azabona ibindi. Umugore munini usobanutse vraiment ufite n'akasura ngakesha Imana. Nagiraga amabinga atendera ariko urabona ko Yesu niba ari princesse yazanye. Abana batasha nanjye batazanta muri yombi nka ndimbati. Nirongorera ngewe ibikecuru nibiragwa nko ku myaka 30. Yenda banza nkozaho dutoki gutya nakumva gitangiye gutota. Manukiraho. Iki kiri kugufasha inzoga. Undi mu bihe byashize umurokore yagiraga imirongo igenda imufasha muri iyo minsi. Ubwo suzagira umunwa kugeza ryari? Ariko urahura n'umuntu muri iyi minsi. Abucuri akose mana. Paka abagore baragorana kuko ubu mucanga uryoshye. Sheri nawe uzanye. Sheri ngakira mu dore nzanye umucanga. So wanatinze ntabwo nkiwushaka ujya. Usimana ya. Urashaka iki se nonoka? Ndashaka itafari. Urwana n'urwana n'urwanye. Upfa winukira umwana mbabarira. Kugira ngo wabyaranye n'umufundi. Nkubwira uyu mukobwa agiye kundongora mane sibyo? Afite miliyoni 95. Continue. Ngiye kurongorwa. Bahati yararongowe, Safi Madiba yararongowe,
Rocky nubwo yihakana abana, Rocky afite abana batatu. Ntabwo twaretse gusambana kuko twabuze dusambana nabo. Umuri kundeba. Utampaye n'abandi bampa. Unyimye najya n'ahandi. Banyimye natanga n'amafaranga yanjye. Ntabwo njya ndira ntibinabaho nta nubwo ndanarira. Babarira umbwire nk'ikintu gishaka gutuma ndira amarira akaza. Ubona nijoro nari ndi kureba post kandi man ako nta bintu byatari. Uri ikijumba cyangwa ikirayi kirakunize ukupitana mugatuza wapi? Eba muzana amazi ntayo bana bagiye kuvoma ni bari baza. Ariko hano hari girasi yuzuye mitsingi hano hitwise kure. Iyo mitsingi iremewe. Reka nitabe kano kanimero musigare mwibwirana mumenyane. Ndaje gato. Nta kibazo yihute tu. Nta kibazo tu wihute. Nta kibazo wihute tu. Nako tu nta kibazo wihute. Urumva ikinyarwanda uburyo kimeze kimwe ntago gihinduka. Intebe z'ikinyarwanda zose ziba nyine zenda kumera kimwe. Nanjye meze kimwe. Ni byiza. Nawe amakuru se ni meza. Nawe ni amakuru yacu cyanyu. Wowe nande? Wowe nande? Ngewe undi nitwa Patrick Rusine. Noneho murugo nano hepfo. Noneho ariko niza hano ruguru primaire. Noneho secondaire yo twayigaga hano hirya ikigo twigagaho secondaire. Noneho kaminuza nyine ndashaka kuzayiga hano hakurya abayo kaminuza. Noneho nyine murugo ndi imfura ngewe. Ndi imfura. Noneho nyine mfite na murumuna wanjye umwe. Sumvishe nuza amuvuga. Rero ndamufite umwe ariko umwana mwiza. Noneho papa ni umunuzi, ni umudivi. Mama ni umuyehova. Noneho murumuna wanjye we ni umukatolike. Nanjye ndi umureyo. Mu cyumba cyanjye abarimo amafoto y'abareyo gusa. Na yindi kipe mfana. Wowe nagufana. Ndumuzi kwivuga da. Cyane. Twebwe abakobwa dukunda umuntu twereka kadukeneye cyane. Ukatwinginga. Kabone nubwo nanjye naba nakwishimiye. Ntabwo ari ngombwa kumwereka ko nakwishimiye. Come on. Nyereka ko nshaka. Wansariye. Utabaho utamfite. Nyereka ko ari njye ufite izo power zose. Rimwe na rimwe unarire. Maze nanjye nzahita mvuga nti uyu muntu arama buri kimwe cyose. Dukunda abantu batwitaho. Mu mibare bamaye 0 umujyo